Yesu yageze ikana ariko umva ari kumwe na meriwe inzoga zita zibashirana noneho zibashiranye Yesu abona ari cyo abafasha ariko aracyo kigaho ko yari kumwe na mama we kandi Meri yari akuze Yesu ari muto nta kintu avuga umuntu mukora Maria ahita agenda arabwira ati Imana mwimuza n'amazi wa umwana wanjye abakinire diro bahita nyene bazana amazi Yesu nubwo wenda atangwaga biriya biyoga n'iki sinze ariko yaravuze ati kamba karagaka aba bakaraza karahundi Yesu yaratwikaga barabaruga ejo mundi yaruza umwana wanje yabi yari midato ejo mwamamaruka mu giti cyavuka yikubita hasi waramuramiye ntiyapfa Celestin ziko ntabimenye data ejo mwami ndamuhemye yo mukojeje isoni mwambitse ubusa mu isoko data ejo mwami ndamusereje data ejo mwami nyiricyubahiro buri munsi arakaranga inyamara ko ruko shubinga shukuza abana banje data mwami nawe shukuza be data shukuza be mwami nyiricyubahiro ndabizi neza ko bishoboye shukuza abana be data ejo mwami nyiricyubahiro nyiri kuri ibyo ngibyo data ejo mwami ndasabye